Arikepiskopi wa Kigali akaba na perezida w'inama y'Episkopi Gatulika mu Rwanda Antoine Cardinal Kambanda yatanze ihumure ku bagizwe ingaruka na genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 abasaba kurangamira Kristo wazutse akabaha imbaraga n'ubutumwa yatanze ku cyumweru ku itariki ya 9/2023 ubwo abakristo ku isi yose bizizaga umunsi mukuru wa Pasika agereranya n'izuka rya Yesu Kristo kubizera bahimbaza uyu munsi wa Pasika yabasabye kugira ngo Yesu Kristo watsinze urupfu abahe kwizera k'ubuzima burusha imbaraga urupfu kuri inshuro ya Pasika yahuriranye n'icyumweru cy'icyunamo cyo kwibuka ku nshuro ya 29 genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 Kardinali Kambanda akaba yagaragaje ko guhurirana kuwa gatanu mutagatifu n'umunsi watangirijwe icyumweru cy'icyunamo bifite igisobanuro mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru igihe akaba yagize ati ku cyunamo cyatangiye kuwa gatanu mutagatifu hari icyo bivuze gikomeye kuko twafatanyije ububare bw'Abanyarwanda twahuye nabwo muri genocide yakorewe abatutsi tubufatanya n'ububabare bwa Yesu Kristo Pasika nanone iyo iduha kwizera kuko Kristo yadutsindiye urupfu ku kwizera rero turakwibuka kukadufasha kwibuka twiyubaka nubwo urupfu rutubabaza n'amahoro n'amahano yabaye muri genocide yakorewe abatutsi atubabaza ariko dufite kwizera ko ubuzima bukomeza na nyuma y'urupfu Kardinali Kambanda akabavuze ko abakristo bagomba kugira ukwizera bakishushanya na Yesu Kristo watsinze urupfu ati ubutumwa bwa Pasika rero bukaba ari ubutumwa bw'ihumure butanga kwizera ku mfubyi abapfakazi abacitse ku icumu incike za genocide yakorewe abatutsi n'ubutumwa bw'ihumure bubafasha kudaheranwa n'urupfu n'agahinda kuko Kristo yadutsindiye urupfu kandi atwigisha ubuzima nubwo sekibi akoresha abambari be bagahemukira abandi avuga ko nta muntu wagakwiye kuvutsa abandi ubuzima cyangwa ngo yice mugenzi we ati umuntu uvutse undi ubuzima nuko aba adafite kwizera ko ubuzima bukomeza kandi akaba nawe ubwe yihemukiye kuko aba yisibiye amayira kuko ejo azaba abibazwa imbona nkubone yakomeje agira ati tubifurije rero kwibuka turangamiye Kristo wazutse kandi akaduha ubuzima akaduha imbaraga zo kwiyubaka no kudaheranwa n'agahinda muri uyu mwaka Kiliziya Gatulika by'umwihariko yakuyeho itangwa ry'isakramento rya batisimu ryari risanzwe ritangwa kuri Pasika kuko yahuriranye n'icyumweru cyo kunamira inzirakarengane zazize genocide yakorewe abatutsi Umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres yavuze ko umuryango mpuzamahanga wunamiye abarenga miliyoni bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 aho yongeye kunenga uko amahanga yatereranye u Rwanda muri ibyo bihe mu ijambo yageneye isi mu bikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 29 genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 Guterres yavuze ko ari umwanya wo kwibuka abazi genocide no gushima ubudaheranwa bw'Abanyarwanda ubutumwa yatanze mu gihe kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 7/2/2023 ari umunsi ugutangira kwibuka ku nshuro ya 29 genocide yakorewe abatutsi Guterres akabavuze ku isi yose iha icyubahiro abantu bose bazize genocide yakorewe abatutsi ashima ukwigira no kwiyubaka kw'abayirokotse n'uburyo bakomeje gutera imbere yagize ati duha agaciro kanini ubudaheranwa bw'Abanyarwanda ndetse n'inzira bafashe y'ubumwe n'ubwiyunge ikindi kandi ku munsi nk'uyu tuzirikana ikimwaro cyo gutsindwa k'umuryango mpuzamahanga mwa kiriya gihe yakomeje avuga ko ikiragano cyakurikiye nyuma ya genocide yakorewe abatutsi kigomba kwamagana imvugo zihembera urwango kuko arizo mbarutso za genocide yagize ati ntidukwiye na gato kwibagirwa ibizabaye kandi ni inshingano zacu kuba tuzirikana uburyo imvugo zihembera zabaye imbarutso ya genocide yakorewe abatutsi bikavamo ibyaha ndengakamere Guterres yavuze ko gukumira imvugo z'urwango bigomba gukorwa uyu munsi yibutsa ko kurwanya genocide n'ibyaha byibasira inyoko muntu ari inshingano za buri wese ndetse na burumwe
bimwe mu bihugu by'ibihanganye n'imiryango mpuzamahanga bikaba byari bifite ubushobozi bwo guhagarika genocide bwangu itarahitana abatutsi benshi gusa iminsi ijana ikaba yararinze ishira igihugu cyaracuze imiborogo mu bihugu n'imiryango mpuzamahanga byatereranye u Rwanda hari bimwe byabashije gutera intambwe byemera izo ntege nke ndetse ibi bihugu biranicuza ku mugaragaro gusa ntabwo uruhare rw'ibihugu n'imiryango mpuzamahanga ari rumwe hari bimwe bitatabaye kandi byari bifite ubushobozi hari ibindi byagize uruhare mu kurema ingengabitekerezo y'amacakubiri yaje kubyara genocide hari n'ibindi byagize uruhare muri genocide nyirizina ndetse n'ishyirwa mu bikorwa ryayo uwahoze ari umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Kofi Annan ku itariki ya 17 Ukuboza hari mu mwaka w'1999 nawe akaba yaremeye uruhare rw'umuryango muri genocide yakorewe abatutsi ndetse nicuza cyane intege nke wagize zo kuba ntacyo wakoze ngo uyihagarike yagize ati nkuko nabyiyemeje nk'umunyamabanga mukuru nta kintu numva kizeho umutima cyane kurusha guharanira ko umuryango w'abibumbye utakongera kwemera ko abasivili batikirira muri genocide cyangwa ubundi bwicanyi akaba rero ari ijambo yavuze mu mwaka w'1999 aho yagaragaje uko ibintu byagenze nta guca ku ruhande ni mu gihe kandi kuri ngo tugiye gukomereza ku byemewe n'ibibujijwe mu cyumweru cy'icyunamo Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu MINUBUMWE ikaba yarasohoye amabwiriza azakurikizwa mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 aho insanganyamatsiko izakomeza kuba kwibuka twiyubaka guhera kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 7/2023 mu gihugu hose hakaba hatangiye icyumweru cy'icyunamo ku rwego rw'igihugu icyumweru cy'icyunamo kikazatangirizwa kiributangirizwe ku rwego rwa Kigali ku Gisozi mu turere icyunamo kikazatangirizwa ku rwibutso rw'akarere naho mu midugudu kuva ku isaha ya 3 za mu gitondo abaturage bakazahabwa ikiganiro kijyanye no kwibuka genocide yakorewe abatutsi bikazasozwa no gukurikira ubutumwa nyamukuru bw'uwo munsi abaturage bose bakaba basabwe kwitabira icyo gikorwa bikaba rero ari ibintu by'ingenzi kuri buri wese kuva ku itariki ya 8 kugeza ku itariki ya 12/2023 ni icyumweru cy'icyunamo giteganyijwemo ibikorwa byo kwibuka ahantu hatandukanye mu gihugu ku matariki abatutsi biciweho ibigenewe bikaba rero ari ibintu bizagenda bikorwa mu rwego rw'izi bikorwa by'ubucuruzi siporo z'abantu ku giti cyabo n'indi mirimo itunze abantu n'ibyara inyungu izakomeza mu cyumweru cy'icyunamo muri iki cyumweru cy'icyunamo ibendera rizururutswa rikagezwa hagati nta biganiro biteganyijwe mu midugudu nyuma ya saa sita hagati y'itariki ya 8 n'itariki ya 12/2023 ikiganiro giteganyijwe mu minsi yo kwibuka ni kimwe kizatangwa ku itariki ya 7/7 guhera ku isaha ya 3 za mu gitondo mu rwego rw'igihugu cy'icyunamo kizasozwa ku itariki 13/2023 ku rwibutso rwa Rebero hibuka abanyapolitiki bishwe bazira kurwanya genocide n'ingengabitekerezo zayo mu turere abayobozi bakaba bazafatanya n'izindi nzego bazagena icyo cyumweru cy'icyunamo aho gisorezwa MINUBUMWE kandi ikaba yaragaragaje ko mu cyumweru cy'icyunamo hari ibikorwa bibujijwe ari byo ibirori iby'ibyishimo bihuza imbaga y'abantu ubukwe n'imihango ishyanye nabwo amarushanwa uretse siporo zikorwa n'abantu ku giti cyabo abujijwe kandi umuziki utajyanye no kwibuka haba mu tubari aho bafatira amafunguro aho batunganyiriza imisatsi aho batunganyiriza imiziki studio ndetse n'ahandi hantu hahurira abantu benshi nk'aho abantu bategera imodoka n'ahandi hatandukanye imikino y'amahirwe nayo ikabibujijwe mu bindi bibujijwe ni ibikorwa byo kwerekana imipira ibitaramo mu tubari utubari ndetse ni ibi korwa by'urwenya indirimbo n'imbyino sinema n'ikinamico bitajyanye no kwibuka ibikorwa byo kwibuka birakomeza mu minsi ijana kugeza ku itariki ya 3/2023 birimo gushyingura imibiri yabonetse cyangwa iyimurwa muri gahunda yo guhuza inzibutso zumvikanyweho n'uturere mu gikorwa cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi nta busumbane bugomba kuba mu madini misa amateraniro ntibishyirwa muri icyo gikorwa kuko abita
kwitabira kwibuka genocide yakorewe abatutsi atari abayoboke bayo madini. Minumwe ikaba yaratangaje ko mu gihe igikorwa cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi cyateguwe n'idini, itorero cyangwa ibigo by'abihaye Imana byemewe n'amategeko hagamijwe kwibuka abayoboke babo cyangwa abanyamuryango babo bishwe muri genocide yakorewe abatutsi, icyo gihe abategura icyo gikorwa babikora bakurikije uko imyemerere yabo iteye bikubahirizwa nk'uko biteganywa n'amategeko ndetse n'amabwiriza.